Urabizi. Wahize wabanza ugasengereye. Uyu ni umutsima. Kubita hano sha. Gusa ngiye kureba aho biri bukunde. Reka wamaye ku dushyimbo, ko uzi ko nkunda udushyimbo. Sawa. Inzovu ukunda ibishyimbo kwakisha. Nkunda ibishyimbo, mabuja aratanyarira udushyimbo duke duke cyane ku ruhande. Utwo turakwiriye. Buriya baravuga ngo mu mategeko Ntabwo ushaka kugira Oya. Mu mategeko y'abakire kandi mu bintu byo kurya, iyo wari uturyo ushoboye nutumara wongereho. Njye buriya ntabwo umuntu umenya ibiryo. Ok, ushaka isosi? Hari iyi, hari ifu. Warya kuri iyi. Reka ndyame, iyi mbwa nayo no kudusakuriza. Ziriya mbwa zizanamusaza. Wagira ngo nazo zakoze umwuza. Yesu, ndashonje, singiye kumubeshya. Mabuja abana nta kibazo. Ndashonje kabisa. Reka mfate no ku muceri. Ibiryo byose. Ushyireho cyangwa urimenya? Imana imenye, njye mba ngira ngo Nyine undi mabuja baravuga ngo ujye warura ibiryo umara ntuzamenye ibiryo, rekera ibyo. Wongeye mu rurembo mfite, sinzi ko ndi bubimare. Urahira. Nta muntu ushaka urusenda. Ni agasenda, mabuja. Mabuja, agasenda bakita ngo ni agashituzi. Kapimo. Ni agapimo, agasenda ni agashituzi. Karashite. Gashitura ya modoka yanze kwaka. Yakurumva ngo ni agashitu gashitu urigeze. Ya modoka yanze kwaka. N'agashituzi. Mbese amafoka ari he? Ntabwo wahoreje. Nakarabye ko njye ntabwo njya ndisha. Yakase yakamuzanira. Nzane fura isheti yaka. Iki? Azi ko wagira ngo yakatse gakora ikibuye aha ngaha, ibikoresho byose ahantu biba bahazi. Urukundo ukuntu avuze. Urabyumva ntabwo ubyumvishe? Nabyumvise, navuga ibyo ashaka. Yakari isamake bita ifiri itandukanye n'iyi ngiyi. Ye yakari kurya file. Wowe ntabwo uyikunda. Nanjye nayifashe. Wari ku Yicaniraga. Tubicaniragabo twari ko bwa mbere rya ahantu Ntabwo mugasubira agira gute noneho murakora Nitucanira. ndashaka. Ariko yakamwana Murakora iyo. Twibagiwe gusenga. Mana ishobora byose, Mana nkunda, ni wowe waremye ijuru n'isi, ni wowe waremye ibyo kurya. Mana, ndakweretse uyu mumama nyiri tubicara, ntazagire icyo abura cyo kugaburira abantu, ntazabure yakamwana ngo yicwe n'inzara, nzovu ntazicwe n'inzara. Mana, ndamukweretse. Uravuga iti akaboko gatanga niko kakira. Nimba ashoye mu byo kurya n'amayitubicano cyangwa yitubicano iwe igiye ihembwa, abone icyo yigaburira abantu. Mana, ndamukweretse kandi ujye umurinda ku manywa na nijoro. Kandi icyo yemeje ni ukugaburira abashonje, ariko ngenda akamwana ntabwo dushonje, ariko aratugaburira. Mbisabye mbikuye ku mutima kugeza Kristo Umwami wacu, amen. Amen. Niba udashonje ngo Bon ababyihorere. appétit. Ese wanyetse ngo Ntabwo ushonje. Aho. Nzovu wayibonye ca n'igaburo sha, songere wihare. Yitwa iki? Si flamingo fish. Uzi udushyimbo noneho turimo ibyo bita umutayitayi, bya byatsi bashyira mu cyayi noneho. Nabyumvise, naratetse, nakoze ikiboro, bashyiramo bya byatsi bita umutayitayi. Ni ibiryo biryoshye we. Ugiye gukaraba intoki? Ajya kurusha intoki noneho. Yakamana ubundi ntabwo ajya yarisha ibintu Gusa by'amafaranga. ntabwo yigeze akugaburira. Wajya ugakaraba. Mbese njya nkaraba. Uraza kubona ibyo bintu No urabikora. kuryama sinjya nkaraba, ndatitira. Kurya mugira gute? Ndatitira. Mabuja wampamagaje akunyu gakeya hano, nta munyu uriho. Kandi umunyu nguyu hano. Uriya mabuja yatwitayeho. Byose biba bihari. Umunyu, agasenda bakita agashituzi, mabuja. Ariko Imishitiro yanyu reka rero. nkubwire noneho kugira ngo dushite neza. Nubwo tugabura uraduha n'amafaranga tugiye gushitura Sodoma n'agashyekero. Udufate neza dushiture nyine. Y'amafaranga nayabaye, ariko nyine Dushiture ejo. Oya, dushiture neza ko tugaburiye tukanezerwa. Tuyata dufitiye Agasenga. amasengesho byo gushitura bya bindi bya nyuma. Wabyo njyewe uyame njye gushitura agashyekero. Ntabwo wanava hano, wowe urabizi. Reka mwana n'usigara aha ngaha. Ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ariko mabuja ni umukristo ngo yemeye ko turaraho. Kandi uzajya ubikora unyihishe, ni akazi kawe. Mbega inyama bita ifi! Imana iri kumureba. Imana ibikureba. Ukora icyaha. Ibintu uzajya ukora wihishe ukavuga ati ngo ntabwo ari Imana kumbona ibikureba. ibikiwe ya njye ntabwo ndi Imana yawe, ni akazi kawe. Agasamake bita ifiri kaba karyoshye, karuta izo ngizo igitwara kiryoha. Aho isamaki bita ifiri ni ifiri ya kwasiteri, iya ro. Uzi buriya inzara bakameramani. Mbese feri ya kwasiteri ibamo? Ni ikizuru cyayo. Hano ifiri y'imodoka zova, ariko ujya unywa amazi. Sha Nzovu, hari abantu bagukunda benshi, Yesu we. Bavuga ati ngo mbese Nzovu urabona. Muzehe metero bahizana. Wabonye umugati wita pekupe? Yakuye umuhungu yambaye isengeri. Wabonye ko kupe kupe? Uravana wabyibushye. Cyana cyiyambariye Urava isengeri. kuri channel Zipaminga Official. Voilà. Chanira gabura. Abantu ngo dore imba. Akira nikisamaki cyane. Mutamika nashaka mama mujomba. Eh, mtoto wetu kula samaki. Ntabwo yamutwika. Aramwitana. Nanjye ngo keya mabuja, mabuja nguhaye keya, ariko uyu mugati ntabwo nawuguha patushe. Bavuga ngo patushe nibwo ngo agasamake k'ifiri, ariko uyu mugati akosa. Byaryoshye. Mabuja azi gutanga keya. Dukoze bino biryo umuntu yaturika mu kinyarwanda. Nyakakira. Oya. Si afite ibyo. Niba ko Ariko ayo mafi muze biragenda gute? Reka umwana yakunika. Waratse nkamara hano ukwezi. Wagumye se, chéri wawe? Ngumira hano, harya ibi biryo. Nge nta kwezi namara aha ngaha hano ni ukurya gake icyo wabura. Arega mu gakekero barakuruze. Usanga wabomora. Mu gakekero. Ayinde wabona aha ngaha. Barakuruze. Ubu uri gutekereza ba Ari Delphine. gutekereza indaya, si bya kugira ngo utegereze ngo wasubire ntabireka nkagira gutesha. Usanga njye ntabwo nahaba. Ngo Delphine. Hari ibyo kurya, ariko reka hano ntabwo ushobora kubona umugore hano. Bino bikorwa muba muri kumwe nabyo ntabwo babibomora. Ibaze niba mabuja Buriya kiriya gikorwa. Mabuja akoresha umukozi w'umuhungu. Mukabomorana. Uyu muhungu twabona gutera. Niwe mwiza. Twaba tubaye abatinganyi. Niwe mwiza. Ariko umuhungu niwe mwiza. Ntuzonyumvire, niwe mwiza gute? Buriya Uyu ni njye umutinganyi. naguha urugero, ndaguha urugero. Reka mbabarire. Njye ndi kukubwira ibintu bifatika Wabomora umukozi. biri mu bwenge, biri mu bwenge. Njye nyiba kwa mabuja Asiya, Asiya buriya ntabwo yabaga yakoresha umukozi w'umukobwa. Nanjye ko sinjya twabaga nkoresha turi abakobwa. insoresore nyinshi, yaravuga ati aba bihungu byanjye byamutera inda, akaba ari njye wiruha. Urumva rero, iyo ahantu hari abahungu benshi ukoresha. Shaka ko si ibiryo biraryoha si? Yaryoshye ni ukuri. Uyu mukozi nawe uzamwongeze mabuja. Ibiryo biranaryoha pe. Nabonye ko areshya nka Nzovu. Wamubonye? Urababaza guteka. Ntabwo kabisa. Yewe, wese ubona mureshya. Usumbaho gato. Fata rya. Sha kamera zoominga muri ayo amavuye ngo gasuku ngo agira ifi, dore umutwe wonyine ukuntu Wowe urangiza. Gasuku kanini make. Can you imagine iyi fi gusa itari mu agahwa ntabwo Wayagumana. Uranze. Njye ntabwo, oya, njye mugomba bakomorye. Wabikora. Urwo ngukunda nyitemeza, reka ngukunde. Nagukunze uko ndufite, nawe urwumvirize ugihumeka, ugifite ruseke. Abantu b'abamama nk'aba ngaba, Imana ijye ibaha umugisha, Imana ijye ibahezagira, ntimukabure icyo mwakiriza abashyitsi. Amen. Abantu b'ababyeyi nk'aba batirata, bicisha bugufi, aba bantu rwose Imana ijye ihora ibagenda imbere, bahaye baronke. Amena. Thank you so much. Reka nkubaze ikibazo. Wabaye kwa mabuja Asiya, uko yakugaburaga barabibonye? Uvugisha ukuri, niwe mu mabuja uwo washyira ku mwanya wa mbere ni wowe? Uramucanga. Utariyo amagambo. Ni ikibazo ngiye nkubaje, nanjye mbaze ibyawe. Ati yarifashe nko mu matora, sibyo? Mu matora wemerewe gutora. Yakamwana. Cyangwa araturyarya. ukifasha. Araturyarya ariko. Njye ndifashe. Urifashe, nanjye mbaza noneho. Mubaze. Mbaze, nushaka mbaze ikibazo cyerekeye n'undi wundi, njye mvugisha ukuri. Akubaza icyo ashaka. Voilà. Nkuko icyo mubajije ni ari Asiya. Perezida wa Tanzania yitwa ngo iki? Icyo ni ikibazo, ni umugore, sinzi Uza muri amazina. Tanzania. Ntabwo uzi amazina ye nyine. Mbaza ikibazo cy'ubwenge, ntabwo ari icy'ubwenge. Cyo mu gihugu. Kitaba Ngenda icy'ubwenge nkubajije. ko atari icy'ubwenge wagisubije. Ko mubajije ni Utazi amazina ye. Ko mubajije Asiya ni nyokoboje hamwe n'uyu mama. Kuki ushaka kwerekeza se ku byo ushaka kubazwa? Iyo umuntu bamubaza, abaza ibyo bamubaza Bamwita Suri. cyangwa ategereza ibyo Bamwita Suri bamubaza. Hatani. Sibyo, ugomba kubaza Suri ugatekereza. Hatani. Perezida w'Ubushinwa yitwa? Ntabwo yabiva. Bamwita Magufuli. Magufuli atera umwaka. Ubushinwa. Atera umwaka, Magufuli atera umwaka na Tshisekedi batera umwaka. Uw'Ubushinwa yitwa Magufuli yaka. Uw'Ubushinwa areshya bamwita ni uwa Koreya. Asundi yareshya gute nyine ari uw'Ubushinwa? Perezida w'Ubushinwa ni uwa Koreya, ararwaye ahubwo. Gikoresha. Bamwita- Byiza mwakabyara mwe, mwabumva mwe. Ngenda cyane. Mutumye ndya, ntabwo ibigori nabishaka kuzongera kuzanirirwa ndya ariko. Ariko mabuja, aho ko Imana ikongera imigisha, urugo ruragabura. Urugo. Niyo mpamvu yakamwana ashaka kwibera hano. Njye mumbabare, hano nahamara ukwezi nkongera nkagarura ubuyanja. Ariko muri ariko ukwezi Ngandebera amafi yose murayisize. Ntuzane indayanga. Ese mwariye? Yakamwana ibyaha bisigara arabipfunyika. Oya, basi murabipfunyika. Ngenda bijyana nabisigaza. Njye ntabwo nzajyana ibiryo. Ese wabijyane kandi uri hano? Kandi njye ndi hano. Utabishoboye uzi ibyo ushoboye. Yaka ugiye uraze vayo umariye umuceri. Murakumbuye ibiryo byo ku ndaya. Ariko ndebera imiceri yose arayisize. Ariko yariye. Yari. Umwana yariye, niwe bwa mbere yariye ibiryo byinshi. Yaka mwiryo umuceri. Nageze hano nanashoje. Wari Umutanzaniya. Ubundi njyewe uburyo mbaye, ukuntu ndya, ntabwo njya ndya ibiryo byinshi, ahubwo mba nshaka kurya itapi. Buri Nyine kanya. mara ibyo biryo so. Tapu. Bashize Oya, icyerekezo. yakamwana ajya kuri tapu, kuri tapu. Yakamwana Iminota niba ageze saa isaha 7 imwe, nsubira ku aryamye isaha. ahita arya. Indi saha imwe ngasubira mu isaha. Mabuja, nawe ugerageze ugabanye ibirungo, hari icyatsi bita ibirungo te. Iki kirimo cyinshi. Ntabwo ari igiteko nyine. Umukozi- Ubwira wa mukozi Umukozi ugutekera yaratibeshye, ni ukuri nashyizemo te nyinshi cyane. Ubwira umukozi wa Reka njye naratetse. Uriya mukozi wawe mubwire ngo jya ugabanya cyangwa Ngo umwirukane. abantu rero nshaka kwigisha Njye ntabwo ikinyabupfura. nakwirukana umukozi. Iyo bavuze ngo discipline ku meza, ni ukuvuga ngo iyo uri gusangira n'abantu bakuru, wowe uri umwana, iyo uhaze ntabwo wahaguruka ku meza. Urakomeza ukarya. Urakomeza ukicara. Wana nubwo mabuja utarya, waracyarya, ariko nubwo tugomba utarya ariko ariko nanjye nahaze, ndi gupfa kurya. Nubwo utarya ariko ugakomeza ukicara, ukaza guhaguruka abantu bakuru bamaze guhaguruka. Ukabona gukaraba. Ntabwo ushobora gusiga abantu bakuru ku meza ngo bahaguruke, ngo ugende ukarabe, ngo uvuye ngo urahaza. Yakamwana. Icyo gihe biba bigaragara Reka ko mbaze usigaye ikibazo. abantu. Yakamwana, urabona inzu nyayo igizwe n'ibyiciro bingahe? Inzu mbeka, gabanya uburaya bwawe. Ariko yaka, inzu hari ibyiciro bingahe? Ibyo byiciro ni ibihe? Yaka, ko ndimo kumaza nabidusubiza aka kanya. Okay. Turi inzu mu rugo rw'umuntu, wenda cyane urw'abakire, ruba rufite ibyiciro bingahe? Si abakuru, ni ibyiciro bitatu. Ni ibihe? Ubundi ni bibiri. Ni ibihe? Ni ababyeyi n'abana. Hari ikindi? Oya, turavuga inzu, ntabwo tuvuga imiryango. Inzu se, inzu igira ibyiciro gute? Ifite ibyiciro: hari salle à manger, hari mu ruganiriro, hari no mu mbere gatatu. Nahaze ntitaye. Data, ibyo mvuze si Ebana, God bless you. Ciao, ciao.